Buri muntu wese aba yifuza kubona urukundo akundwa n'uwo akunda. Benshi muri twe tujya dutekereza duti: "Ese buriya nawe arankunda?" Ese mwigeze kugerageza cyangwa se gutestinga umukunzi wanyu nyuma yo gutekereza ko ashobora kuba atabakunda cyangwa abiyumvamo? Ubu rero reka tujye ku inkuru y'ibyabaye ku mudamu wagerageje ibi. Murakaza neza ku Mubumbe TV. Umugore witwa Sara yari afitanye urugo rwiza n'umugabo witwa Matthew cyangwa se Matayo. Umugore yari afite icyizere gihagije cy'uko umugabo we amukunda, ariko nanone icana inyuma n'uburyarya bigenda bibera ku baturanyi byamukoze ku mutima, maze afata umwanzuro wo kugerageza cyangwa se gusuzuma umugabo we abigira imikino. Umudamu mu gihe yicaye ari gutekereza uburyo azakora iri suzuma cyangwa se test, kwandika ibaruwa byamujemo, maze amara iminsi atekereza ibyo azandika ijambo ku rindi, anapanga uko azabigenza. Ku iherezo umugore yarangije kwandika ibaruwa no gupanga inzira azacamo, ahita afata umwanzuro wo kubishyira mu bikorwa. Sara mu ibaruwa ye yanditse ko hagati yabo nta rukundo rugihari, umubano wabo ahasigaye ugeze ku iherezo, no kuba atakiyumvamo umugabo we na gato. Sara muri ino baruwa yarengeje andi magambo nkange ku mubano wabo. Mu magambo anoze, iyi baruwa yari yateguriwe divorce cyangwa se kwahukana. Mu mupangu wa Sara, ari bushyire ibaruwa hejuru y'igitanda, umugabo we naza avuye hanze ahita yifungura yisome. Sara we yihishe munsi y'igitanda kugira ngo amenye uko umugabo abyifatamo, nimba koko anamukunda by'ukuri. Sara yinjiye munsi y'igitanda amaramo n'igihe kinini ategereje ko umugabo we aza. Ku iherezo umugabo yaje mu rugo. Sara yategereje ibiri bukurikireho ubucece n'amatsiko, imiterere y'umutima iriyongera. Umugabo we yafashe ibaruwa hejuru y'igitanda atangira gusoma mu ijwi riranguruye. Matthew cyangwa se Matayo amaze gusoma ibaruwa yahise afata telefone agira uwo ahamagara. Sara yaketse ko ari we ahita ahamagara nta wundi, ariko yaribeshye. Umugabo yahise yihamagarira inshuti ye n'ibyishimo, ayiha amakuru y'uko yatanye n'umugore, barangije baraseka. Sara akibyumva yaguye mu kantu. Mu by'ukuri umugabo gutana n'umugore byari byamushimishije. Sara munsi y'igitanda ntiyigeze akoma, nuko yagumye munsi y'igitanda, umugabo agiye abona kuvamo. Hejuru y'igitanda hari ibaruwa. Umugabo agomba kuba yari yanditse ibaruwa imusezera. Sara yafashe ibaruwa mu biganza atitira n'agahinda kenshi. Ku itangiriro ry'ibaruwa hari handitse ngo: "Mugore wanjye mwiza." Umugore gusoma aya magambo atatu byamutwaye iminota kuko yari yahungabanye cyane. Mu magambo akomeza y'ibaruwa hari handitse ibi bikurikira: "Ubutaha nanone nushaka kugaragaza urukundo rwanjye no gusuzuma ubunyangamugayo bwanjye, uzabanze urebe neza ko ibirenge byawe bitagaragara. Ngiye ku iduka, ndaza mu kanya." Sara agisoma ibi nanone yaguye mu kantu, ariko ubu bwo yarize amarira y'ibyishimo. Sara ibi bimubayeho mu by'ukuri kuri we byasojwe n'isomo. Ubundi twese twagakwiye gukura isomo muri iyi nkuru cyangwa izindi nkuru zimeze nk'iyi. Niba mufite uwo mukunda, munazi ko abakunda kandi anabizera, ntimukamutesitinge. Mu magambo anoze, ntimugateze ingaruka urukundo rwe n'urwanyu mumugerageza. Nimba mushaka gusuzuma urukundo n'ukuri by'umuntu runaka mukunda, nimba akora bimwe mu byo ngiye kubabwira, bisobanuye ko abafitiye urukundo rw'ukuri n'icyizere. Nimba akorohereza ubuzima, nimba akwereka ko aha agaciro umuryango wawe n'abo ukunda, nimba agutungura akagusetsa igihe utabikekaga, nimba akora ibyo wagakwiye gukora kugira ngo wowe wishime, nimba atekereza ubuzima bwawe kukurusha, nimba ari we uguhora iruhande igihe cyose ufite icyo ukeneye, nimba akureba mu maso igihe muri kuvugana kandi akureba nta mpamvu, nimba agira ubwoba bw'ibyo wahura nabyo, nimba akurinda, akubaha, anubaha n'ibyo uvuga, nimba nyuma yo gushwana nta gihe kinini kiracamo mwiyunga akanabyibagirwa. Nk'uko ibi byose mbaze byakwereka urukundo agufitiye, umukunzi wawe nimba akora ibirenze kimwe muri ibi byose, si ngombwa ko wamukeka, kubera ko uwo muntu yamaze kugushyira ku mpembero z'umutima we. Nimba mwakunze iyi video, ntimwibagirwe gukora like, mutayikunze mwakora dislike. Murabeho, mugire umunsi mwiza.